Ni mu mujyi wa Kigali ho mu murenge wa Kigarama mu mudugudu wa Twishoreze nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace batumwe no gusanga umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko yahondaguwe n'abanyerondo bo muri aka gace bikaza kurangira bagiye kumujugunya mu murima w'imyumbati nk'uko aba baturage babidutangarizaga. Icyo nkoze cyo nuko muvanye mu hariya mu nabire nta myenda yari yambaye n'indi mwaka. Yari yambaye ubusa. Yari arimo hariya mu murima nta n'umuntu wari umuriho. Weyari yubundi mbere yaragaramye gutya. Hama yaje kwiyumva abantu bavuga ngo ati gura muna turumbuye amaso ngo ubanza yapfuye ngo two kumwegera. Rono agira gutya akajya yegura buke buke arica no yakicara akajya digadiga gutya. Nono arongera asa nkugarama gutya amaze kongera kugarama arongera za kwiyegura. Yicara nyine gutya tunye umugongo gutya. Bigaragara ko nimbeho nyine ya mwisho ubwo urumva saa 11 twe turazinduka yari yiyambuye ayicemo hari hepfo mu rura ya murimo ariko biragaragara ko yakubiswe bituruka ko bamuturukije kuri amugunguzi urebye kuri amugunguzi niho bamusunikiyemo sibyo eh gendo hera ku mugunguzi niho bamusunikiyemo hanyuma rero bamukorera ibyo bamukoraga hari hepfo ubwo urumva ko nyine abamukubise araka nawe ari kubivugira ko ari bo bamukubise kandi ubwo urumva nawe nabwo ajya kuko ikote rye ryaje nyuma na telefone ryaje nyuma umuntu nabwo yatabarwa ntabwo bo batabaye ikote na telefone ngo n'ibyangombwa bye ariko we bamusiga yambaye ubusa mu gishanga bamuta mu gishanga urumva ko ari cyo kibazo kiri kuba rero na abanyere ndo bamukubise bamukubitiye munsi y'umugongo zariya hanyuma bamwaka ibyangombwa ariko none ikibazo muye nacyo mukanye ni ukuntu umunyere n'umugore aje hano afite ikote ritigeze rya itaka afite ibyangombwa afite phone ikintu wakibaza kumira cyangwa gucanze urumva tari ngiye nakumva yuko uwo munyere ndo mama mwamwicaza hano mukamubaza ese byagenze bite ikote ayikuye mukamenya imvano y'abantu ibyo bintu bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kuri uru rugomo rwakozwe n'aba banyerondo. Ikintu cyagomba gukorwa ni uko ikintu cya mbere mbere yo kujya gukubita umuntu bagomba no kumenya ahantu umuntu avuye icya mbere ntago yibye icyakundi abanyerondo harye bazi bahutira umuntu batazi bahutira umuntu nari ikintu yakoze ahubwo ngo ni uko atashyijwe n'umuntu ntabwo yanasinze nicyo kibazo kiri kuba rero abanyerondo bakomeje kuba ikibazo. Nubwo ngo nta rugara hanga aho nyine n'ahandi hose bikunda ku. Nubwo ngo abanyerondo numva bafata nk'abapolisi cyangwa abasirikare uko bagiye kuri patrui akagendamo nk'abasirikare bangaye uko cyangwa se banyerondo bagende bajye mu mahugurwa baba bahugure babigishe muri make kuko ikibazo akomeje kubinoza rwose. Ni ukuvuga ngo umunyarwanda yicuye umugani ngo ingwe ntabwo ari zifatoga kuntu yarabyigishijwe. Uvuga ngo nkuriya muntu wakubise kuri wabonye niba yabonye nk'isura ya mukubise ejo agakira wumva bizagenda bite ntabwo azihorera ntabwo yabyihanganira tari ubwo nabyo bizahita biki ikibazo. Ababikoze bagombye guhanwa ikindi cya kabiri bagombye gukoresha ibishoboka byose kugira ngo niyo mbona bakwiye tereninge n'ubundi kuko n'ubundi umuntu wese utanga tereninge akava mu kazi runaka akava mu byo arimo agahita ajya nko mu kazi k'umutekano n'akazi gakomeye cyane ntabwo ari akazi kagomba gukoreshwa n'umuntu utahuguwe utigishijwe ubundi mbona n'icyo kibazo kinahari n'ababikora biterwa n'icyo kintu ntabwo uhamara. Turongeye tubigaruseho niba umuntu yagize ikibazo sibyo araje agiye gupfa agiye gushyiramo umwuka abonye ikote yari ryabuze telefone iraje bivuye hehe kandi aha ni koti witwa nde ni mama yeme ngo babahuruje ngo bamushikaho bamushitseho batwara ikote niyo ryoroheye kurusha ubuzima bw'umuntu barongera barigenda bamusanze hariya mu buhe buryo ikote niryo ritabarwa cyangwa batabara umuntu batabara ikote ikibazo gikomeye cyane ahubwo batabara ikote cyangwa batabara umuntu ni mama muhamagara ahubwo. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa y'umurenge wa Kigarama ariwe umubyeyi Mediatrice maze adusubiza mu magambo yagira ati gusa ntabwo turamenya ntabwo turakurikirana kuko ibyo aribyo byose twumvise ko yanywereye Nyamirambo twaza gukurikirana tukamenya ngo ese yanywereye Nyamirambo aza aho ngaho twaza gukurikirana tukamenya ngo ese abamukubise bamukubitiye Nyamirambo cyangwa bamukubitiye ahingaho iwacu. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru turi muri aka gace imyirondoro y'uyu mugabo wari wahondaguwe n'aba banyerondo yari itari yamenyekana ndetse akaba yarakomeje kugenda atakira aho ngaho asaba ko yakagombye kuba yahabwa amazi. Remy Ngabonziza, BTN TV mu murenge wa Kigarama.
Urara ku muhanda? Nirarira hanze. Urara hanze? Ubuzima bumaze imyaka ingana iki? Amezi abiri. Ukomeza kunsakurisha ndisonze wa mugabo we mbabarira. Ni ku masaha y'igicamunsi ndi mu muhanda uva hazwi nko kuri Riyamu umanuka kuri Apakope ukabuhuza n'umuhanda mugari ujya Nyabugogo akaba ari mu murenge wa Muhima. Hari umubyeyi uryamye iruhande rw'umuhanda n'umwana uri mu kigero cy'imyaka itandatu y'amavuko ugereranyije. Yaba bifite abahisi n'abagenzi baracaho bagakimirana bakigendera, abafite umutima wo gufasha bakagira icyo bamupfunda mu ntoki. Twegereye bamwe mu babyeyi barimo gukora isuku kuri uyu muhanda, bavuga ko bamaze igihe kitari gito babona uyu mubyeyi yirwa aryamye hano umwana we, ariko bakavuga ko imico nk'iyi yo kuza gusaba umuhisi n'umugenzi idakwiye, ahubwo yakagombye gukura amaboko mu mufuka agakora. Bihangayikishije cyane kuko buriya uriya mwana nawe buriya buzima arimo nibwo azakurira, muzakura ari umwana usabiriza kuko uraba nako nta kintu nyina nta kintu ya kiterambere na kimwe afite cyamugeza yageza ku mwana we. Uyu muntu njye yamaze igihe mubona hano asa nkaho yahageze kuko manyuze ndamubona nje mu kazi mu gitondo nimugoroba zisaha isaha yose wagereye urahamusanga. Ngo nako n'abayobozi baba bataramubona kandi hano hanyuramo abayobozi batandukanye abadaso abapolisi nako baba batamuzi, ubundi bajyaga babafata bakabajyana mu bigo ngororamuco. Ubu rero sinzi impamvu babaretse, abantu babaga bari ku manda basabiriza benshi barabafataga bakabajyana, hari ibigo babajyanamo. Ubu sinzi nimba wenda ibyo bigo byaba bitagikora hari niko navuga. Twatangiye kuza gukora hano kuwa gatatu dukorera filiya tugera hano, ariko twasanze aryama hariya n'undi ari hava. Niba harara niba atahara ntabwo tubizi. Nuriya mwana? Nuriya mwana. Ewe biteye ubwoba ahubwo biteye n'isoni kubona umuntu w'umumama wirirwa yisegwa inzira kuriya se n'umwana, ugira ngo biroroshye ntabwo byoroshye. Natwe turabirareka bikadutera agahinda. Urebye muri make ntabwo bikwiye kuko ngiye muri Kigali mbaye imyaka itandatu, ariko buri munsi muratambuka hano na hirya hano hariya imbere ya gereza naho hari abandi baharyama kandi basabiriza mu buryo. Ariko igitangaje aba bantu aho baba wenda ni hano hepfo ugasanga bari kunywa amayoga amasaha nk'aya ngaya inzara yabica bakaza gusabiriza. Ariko ntabwo bikwiye nyine kuko abantu bose babibona, abayobozi bose babibona, ntabwo bikwiye muri makeya. Ubona ubuyobozi bwabikoraho ikibazo nk'ubu bo wenda aba bantu ntabwo ari benshi, ntabwo ari benshi babafasha bishoboka kuko ubushobozi bw'igihugu buragifite, ntabwo ari benshi rwose kandi baba bazwi aba bantu ntabwo baba batazwi. Numva babafasha kuko ntabwo ari benshi muri makeya. Ni ingabo y'igihugu cyangwa se n'umwana w'igihugu ntabwo ari kumugisha ibintu byiza kandi njye asaba ari nyinshi. Ubuvuga ngo ntabwo ari ukuryama gusa aha ngaha n'ubundi mwanduza izindi ngeso zitandukanye kandi nta n'ikiza bamwereka cyangwa se nta heza hejo hiwe uyu mwana aba afite. Nubwo uyu mubyeyi ku ruhande rwe kugira ngo avugane natwe byatugoye, avuga ko icyifuzo cye ngo ari uko yakabaye ahabwa itike imukura mu mujyi wa Kigali akerekeza ku ivuko, ngo kubera yuko ubuzima bwa Kigali bugoranye. Icyifuzo cyanjye banshakiraho kuba cyangwa bampita icyo nitahira. Uvuka he? Icyangu. Baba warigeze wegera ubuyobozi bwite bwa leta ngo ubwire ikibazo cyawe? N'ibipapuro byabo ni uko nabisize epfiri aho ncumbitse mba mbikoherereza. Icyo gipapuro nari kugishyira mudugudu, mudugudu nkimushyiriye arambwira ngo nenge ku murenge. Ku murenge ngiyeyo ngo kuri cye sosiyare barambwira ngo ningisubize ku kagari. Nyishubije ku kagari barambwira ngo ningende ngaho ndara barahazi ngo bazaza kundeba. Ntabwo bigeze baza. Urara ku muhanda? Nirarira hanze. Urara hanze? Ubuzima bumaze imyaka ingana iki? Amezi abiri. Mbere naracuruzaga nzunguza aho ruguru baramfata banjyana igikondo. Banjyana igikondo n'ibyanjye barabinyambura. Nje mbura igishoro. Mbura nayo kwishyura inzu. Witwa, amazina yawe witwa nde? Kankundiye Claudette. Ukomeza kunsakurisha ndisonze wa mugabo we mbabarira.
ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Marie Grace yadutangarije ko ikibazo cy'uyu mubyeyi bakizi kandi ko nk'ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima ntako butakoze ngo be bwamusubiza havuka ngo ariko bamugezayo bakagera i Kigali nawe yamaze kongera kuhashinga amatako. Ntabwo ari umuturage w'umurenge wa Muhima tuhamukuye inshuro nyinshi tumusubiza iwabo, ahubwo ntabwo ashaka kuva mu mujyi kandi twarahamukuye twaramwigishije twakoze ibyo ibishoboka ahubwo ntabwo yumva rwose. Nongere njye kureba ariko twari twarahamukuye tumusubiza iwabo inshuro zirenga eshatu tumucyura agaruka twafatanya rwose tukamwigisha kumva tukamusubiza iwabo akegera ubuyobozi bw'iwabo ahakomoka bakamufasha agatuza akaba hamwe hanyuma naho gashaka ubuzima nk'ubw'abandi bose. Uyu mwana we yafashwe iki nyina nakomeza kwitwara atya? Ntabwo nyina bibonanirane, nta muntu uri hejuru y'amategeko, nta n'uwananira ubuyobozi kandi agomba kugira inshingano zo kwita ku mwana yabyaye. Mbere yuko twe tuzamo akwiye kumva ko afite inshingano zo kwita ku mwana we, yenda leta ikaza imwunganira ariko nawe yagize ubushake yanashyizemo n'akabaraga mu bushobozi bwe. Usibye kuba ubuyobozi buvuga ibi, abaturage nabo bavuga ko inzego zirimo abanyerondo zakagombye gukaza ingamba z'umutekano kuri uyu muhanda aho kugira ngo azaramuke haguye cyangwa se nawe ugatahagwa uyu mwana yirwa aryamishije ku zuba ku manywa ya Rukamba nabo bikaba byamugiraho ingaruka. Ibyo bavuga ko n'inzego zifite uburenganzira bwa muntu mu nshingano zakagombye gutabara uyu muziranenge mu gihe nyina umubyara yabakomeje kwinangira. BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahi.